ariko ibyo wakiriye niyo nkubwiye ko Yesu atabyakiriye. Ayo majwi ntabwo Yesu yakiriye, uwo muntu ntiyawakiriye, ayo madeni ntiyayakiriye, ubwo burwayi ntiyabwakiriye. Aje ngo sohoka muri umuriro, Yesu agusohore mu muriro. Ndagira ngo usengere, ntiwemere ko Satani kubwira ngo urapfuye. Ntabwo upfuye, hariho ibyiringiro ko Imana yakora igitangaza. Icyangombwa ni ukuba ubasha gukiranukira Imana mu bigeragezo byose ucamo, ubashe gukiranukira Imana mu ntambaro ucamo, ubashe gukiranukira Imana mu makuba yose uhura nayo, ubashe gukiranukira Imana. Nimba udakijijwe, ugambiye neza gukizwa mu izina rya Yesu. Niwe ukiza indwara zananiranye, niwe uhindura amateka y'umuntu, niwe ukiza indwara zananiranye, niwe uhindura amateka y'umuntu. Yesu niwe karuhura. Urubyiruko munkurikiye, ngo ukemere Imana yakwimanye ukaba ikikuzigamye. Ahazaza hawe ni heza, wisunge Yesu wenyine. Niwe uzakugira inama, niwe uzagukorera ibirenze, niwe uzagukiza urubwa, niwe uzasenya za karande mu buzima bwawe, niwe uzavuguruza amagambo yose ku buzima bwawe. Yesu niwe wenyine n'umwisunga, niwe uzagukura agasuzuguro kakakuvaho. Yesu niwe karuhura. Uyu mwanya Yesu akuruhure. Urankurikiye, hari umuriro ukuriho, hari umuriro w'ibigeragezo ukuriho, hari umuriro w'uburwayi ukuriho, hari umuriro w'amagambo ukuriho, hari umuriro w'iminsi mibi. Humura, Yesu aje kugusohora muri uwo muriro. Nguzana ubutumwa ngo Yesu niwe karuhura, niwe ubasha kugusohora muri uwo muriro. Wowe urabona ko utawuvamo, wowe urabona ko nta cyerekezo, wowe urabona ko nta gaciro, ariko nguzaniye ubutumwa ko Yesu afite ubushobozi bwo kugusohora muri uwo muriro. Ngiye kugusengera. Yesu afite ubushobozi bwo kugusohora muri uwo muriro. Twongeye kubaha ikaze mwese nshuti mudukurikiye, abari ku migabane itandukanye y'isi. Turashima Imana ko Imana ibarinze, natwe ikabiturinze. Imana nishimwe, Imana nihabwe icyubahiro. Turashima Imana kandi ko ariyo yonyine izi ubuzima bwawe, izi ahazaza hawe. Wowe ntiwapfa kwamenya, ariko Imana irahazi. Rero Imana ishimwe. Turashimira kandi abantu babona ijambo ry'Imana rikibaga, bakafata umwanya wo kumva ijambo ry'Imana ndetse bagasharinga. Mwese umugisha Imana babeho. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana, turaramya, tumara kuremya tumva ijambo ry'Imana. Turashimira ndetse n'abantu mwese mudusengera, inshuti mwese abari mu gihugu cyacu, abari ku migabane itandukanye. Turashimira abantu babona ijambo ry'Imana ari ubwa mbere baribonye, bagakora subscribe. Namwe mwese Imana ibamugisha. Biba ari byiza nyine, bituma dushyiraho ijambo nawe ukarikurikira neza kandi ukayumva neza nyine udakererewe. Rero mwese umugisha w'Imana babeho mu izina rya Yesu. Data, mu izina rya Yesu Kristo, tugushimiye imbaraga zawe zikomeye, tugushimiye umugambo mwiza, tugushimiye ko nta jambo na rimwe ujya uvuga ngo rihere. Ijambo ryose uvuze warisoza nk'Imana. Tugushimiye ko warinze ababyeyi, ukarinda abagabo, waratwimanye, warinze abakobwa, warinze buri muntu wese. Icyubahiro n'ikibi cyawe. Twemereye Kristo uyu mwanya tugiye kuvuga ijambo ryawe, ijambo ribohore, ijambo rikize, ijambo rihindure ubuzima bw'umuntu, kandi abarwayi bakize. Umwuka weraganze, niwe karuhura, niwe uruhura ababaye, niwe uca inzira aho zitari. Nyemerera Kristo kugira ngo
uyu mwanya wa nonaha ugira abantu uruhura imitima kandi ugira abantu uremera ubuzima bushasha muri Kristo. Urakoze ngamubikoze mu izina rya Yesu, amen. Yesu niwe karuhura, Yesu niwe karuhura, Yesu niwe karuhura yoyo. Ni uruhura mama ye, ni Yesu, ni ukiza imitima, ni Yesu, Yesu niwe karuhura, Yesu niwe karuhura yoyo, Yesu niwe. Ni ukunze imfubyi zigakura, ni ufata ibitariho hakabigira ibiriho, Yesu niwe karuhura, oh, Yesu niwe karuhura. Niwe ukiza indwara zananiranye, niwe uhindura amateka y'umuntu, niwe ukiza indwara zananiranye, niwe uhindura amateka y'umuntu, Yesu niwe karuhura, Yesu niwe karuhura, ayayayaya, Yesu niwe karuhura, niwe ukuza imfubyi zigakura, niwe uziha kwiga zikiga zikarangiza, Yesu niwe karuhura, ni ufata abapfakazi hakabacira inzira, niwe ubaha ubuzima bakabaho bikemera, Yesu niwe karuhura, oh, Yesu niwe karuhura, niwe watumenye kera abantu bataratumenya, niwe wakumenye kera abantu batarakumenya, Yesu niwe karuhura, mama humura, nela shako treboria mandole boria, niwe wakumenye kera humura mama, niwe wakumenye kera papa humura, niwe wakumenye kera pfubyi we humura, Yesu niwe karuhura, Yesu niwe karuhura, zangina ngoya sala boria mando la shala gini boria, takita na zanga ya boria, Yesu araruhura, oh, achinzira ho zitari, aho ubona nta nzira, Yesu ajya hachinzira, niwe
Yesu niwe karuhura, niwe niwe wagusimbukije y'amarozi, niwe ni Yesu, niwe wagukijije za ndwara, niwe ni Yesu, niwe wagukuye mu rupfu cyagiye, ni Yesu, niwe wagukoreye ubukwe, niwe ni Yesu, niwe waguhaye akazi, niwe ni Yesu, Yesu niwe karuhura, Yesu niwe karuhura. Curangira Imana baba, reka umusara curangira Imana. Sakitana na salabori, iyi ndirimbo nayitura umuntu wese ufite ubwoba bw'ubuzima, bamubwira ngo Yesu niwe karuhura, wigira ubwoba, Yesu ni muzima, ibiteye ubwoba ntibigukange, mwijuru dufite Imana ihindura amateka. Yes. Aca inzira aho zitari, ni Yesu akora ibikomeye, ni Yesu aca inzira aho zitari, ni Yesu akora ibikomeye, ni Yesu niwe twabonye mu bihe bikomeye, niwe twabonye mu bihe by'inzara, niwe twabonye mu bihe by'uburwayi, nanjye wera risinda byibutse, namubonye nkoraga isida Yesu, nabonye anyishe urupfu agarurira ubuzima, sineza ko mbeshejweho n'uyu mwami w'abami, ibiteye ubwoba ntacyo byankanga, Yesu niwe karuhura. Sikarabori ya mandola sharabori, curangira Imana baba, manura makabase, pianiste manura makabase. Yes, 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 yes. Yes. Sawa, umvise igitero. Ababyeyi nimumwibuke, ugiye kwa muganga kubyara, Yesu arabatabara, abahereza abana bazima. Ababyeyi nimubyibuke, ugiye kwa muganga kubyara, abarozi bari babazinze, Yesu abaha abana bazima. Abakobwa nimubyibuke, bavuga ngo ntimuzabaho, none uyu munsi urarangije, shawe shima Imana. Abasore nimubyibuke, ko bavuze ntacyo muzimarira, none uyu munsi urarangije,
cyawe shima Imana abacuranzi nimubyibuke mubishimire Imana Imana irabazi ntabwo izababurira inzira iyakurinze cya gihe n'uyu mwanya izakurinda uba abashumba nimubyibuke ko ari Imana yabagaburiye muhumure Imana iri kumwe namwe ntabwo izigera ibareka naho imiyaga yaba myinshi ntabwo izigera ibareka Imana yacu ifite inzira Imana yacu ifite inzira oh lela sarabore torero nimuhumure Imana yacu ifite inzira abanyamuka nimuhumure Imana yacu ifite inzira abigizi nimuhumure Imana yacu ifite inzira torero muhumure Imana ifite inzira abakozi b'Imana nimuhumure Imana yacu ifite inzira yo zarama ngo ya zarama peritaka ya sayimonde la sharagere moria zonikitanga ya zaramoria shayi uri Imana y'amasezerano tukuzamura icyubahiro Yesu Yesu niwe karuhura Yesu niwe karuhura Yesu niwe karuhura Yesu niwe karuhura komera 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 Yesu arakuruhura Yesu niwe karuhura bizikema dusoza papa sawa Yesu akuruhure Yesu arwane n'ibikurwanya Yesu amenagura imigambi yose y'abadayimoni Yesu acagagura imigambi y'abarozi Yesu avuguruza inama z'abagome Yesu aguhindurira ubuzima Yesu aguha agaciro mu muryango wawe Yesu akuburanire kandi agutsindire mu izina rya Yesu Yesu aguha agakiza agere mu muryango watangemo agakiza abarushe abaha agakiza Yesu agukiza ibigutsikamiye ayayayayayalala sikita ngo ya zarabori y'amaro Yesu niwe karura Imana ikuruhure Imana ihindura amateka yawe iyi ndirimbo iravuga ngo Yesu niwe karuhura kandi indirimbo nyituye abantu mwese aba diaspora abantu muhunda abantu mukunda Imana abantu mujya mufashwa n'indirimbo iyi ndirimbo mwese ndayibatuye n'abatankunda mwese izabafasha nta muntu ukundwa n'abantu bose haravuga ati cya kigabo kiragarutse none se byagenda biti hangane ariko Yesu ndarasetse nta muntu ukundwa na bose Diodoni iyi ndirimbo yarivuze ngo Yesu niwe karuhura kandi ndimo nziza pe iyi ndimo ni nziza kandi ringa amavuta numva nayishyura maze Yesu niwe karuhura numva hari abantu Yesu agiye kuruhura ariko mwa abantu murazi Yesu ajya aruhura Yesu ashaka kuruhura abantu baravuze kutazigera ugira agaciro akakuruhura kandi uyu mugabo arakuruhura akamenya n'ibigutsikamiye akamenya n'ibikuje amahoro akamenya n'ibituma udasinzira akarwana nabyo akabigukiza Yesu niwe karuhura
Yesu ajya amenya ko urara udasinziriye. Yesu ajya amenya ko ufite agahinda. Hari igihe umuntu agira agahinda ku buryo nta muntu n'umwe wakamumara, ariko kubera ko wamenye Kristo, kubera ko Kristo ari muri wowe, Yesu akaza akakumara agahinda. Hari igihe umuntu agira ibikomere, abantu amenye ko afite ibikomere, ariko kubera ko Kristo amenya byose, Yesu akaza akakiza umuntu ibikomere. Hari igihe umuntu agira umubabaro, abantu bakabona umeze neza, usa neza, ubyibushye, umeze nk'uko ukomeza, ariko ufite umubabaro. Buri abantu babyibushye ntabwo bamenya ko agira umubabaro. Ariko rimwe bakora kwita kanihera cyangwa ari umuntu mvuze. Abantu babyibushye abantu bazi ko nakunga nanjye, bazi ko ngo nta mabaro bagira. Hari igihe umuntu abyibushye ariko yarashize, yarashwanyaguritse. Rero ariko n'abananutse nabo bajya bagira imibabaro. Nasanze mu isi umuringi yaravuze ngo nta mahoro yuzuye ngo twabona muri iyi si, ariko tugera mu ijuru Imana izaturemera amahoro. Niyo mpamvu nahimbye indirimbo ivuga ngo Yesu niwe karuhura. Iyi ni indirimbo nshyashya nahimbye muri ino minsi, iravuga ngo Yesu niwe karuhura, Yesu akuruhure. Uzasanga nta wundi muntu uzaboneraho kuruhuka neza. Uzasanga abantu barahinduka abandi, abantu bahinduka abandi. Umuntu araguhinduka akagucukura urwobo, umuntu arahinduka wari inshuti yawe akaba ari ukugambanira, umuntu arahinduka wari umwizerwa akaba ari ukurwanya, umuntu arahinduka warawizeye ko atazakugira nabi akakugira nabi. Yesu niwe wenyine nabonye niwe karuhura. Nta muntu n'umwe utaguhinduka. Na wa wundi warariye amajoro, na wa wundi warariye amajoro. Hari igihe abantu barara amajoro bakanuye kubera umuntu kararo amajoro uri kubise. Na wa mwana warariye amajoro uri kubise, uri kujya uzenguruka uba ngo Mana ngo nufasha nzagushima, nkabana nyibyaye nzagushima. Nawe hari igihe akwayuza ukumirwa. Yesu niwe wenyine utazaguteza rubanda. Na wa mukobwa warariye amajoro ukajya uzenguruka, ukagenda ugaca uturabyo ukamushyira, ukarara ushakisha uburyo uramuhama, nawe yakwayuza. Yesu niwe, nasanze Yesu ariwe wenyine utaguteza rubanda. Iyi ndirimbo iravuga ngo Yesu niwe karuhura. Dufite abantu twagiye tubona nk'abantu, dufite abantu twagiye tubona umuntu akaba ati uyu ni mutagatifu, ariko ajya kubona kubera igikomere kurusha ibindi bikomere mu buzima. Yesu niwe karuhura. Reka nkubwire, nushaka kugira ngo ugire ubuzima bwuzuye, burimo amahoro, burimo ubuzima, burimo ibyishimo, burimo gusinzira bikemera, uzashake Yesu, uzegere Yesu. Yesu niwe karuhura. Yesu niwe karuhura. Nguwo naho abandi baguhinduka, ndakurahiye baguhinduka. Wenda ntago biza, ariko ndi umuhemana bwa kwenda abantu badukurikiye bafite ibikomere batewe n'abantu bari bizeye. We ukagira igikomere wagitewe n'umuntu wari wizeye. Umwakwita gaswiti hani akarugutiza igikomere, ukagira ibyama akabura ibitotsi kubera we. Humura, Yesu azakuruhura. Ubu dufite abantu biyahuje ibiyobyabwenge kubera ibikomere. Dufite abantu bakomerekeye mu nsengero, dufite abantu bakomerekeye mu makorari, dufite abantu bakomerekeye mu buyobozi butandukanye, dufite abantu bakomerekeye ku ntebe umugenzi wa mukicarana akagukomeretsa. Hari umunsi umwe nigeze nicaye ahantu, nari nagiye ahantu gusenga, umuntu araza yicara kuri mugenzi we, mugenzi nawe se kumwicayeho wabuze intebe. No mu rusengero umuntu yagukomeretsa. Yesu niwe karuhura. Dufite abantu bakomeretse, nshuti yanjye, dufite abana bakomeretse, dufite abasore bakomeretse. Ejo nakiri umusore wakomeretse, yarihiye umuskobwa amurira amashuri segonderi na kaminuza, ararangiza. Arangije aramuganga ihangane, sinyigutwaye ihangane. Arambwira ati ihangane, burya nakuriye mfite sheri, kwari ukugira ngo nirangirize kwiga, ntabwo nzagutwara.
umwana batungiye kwiyahura, icyo ni igikomere. Dufite abana babo bakomeretse, abandi abahungu amatera inda, hagati umwana nayo gutera nzakujyana Kigali yose nzayiguha, urumva imisozi yose nzayigutambagiza. Akuraho telefone. Umva abantu mu rubyiruko munkurikiye, ngo ukemere Imana yakwimanye ukaba ikikuzigamye. Ahazaza hawe ni heza, wisunge Yesu wenyine. Niwe uzakugira inama, niwe uzagukorera ibirenze, niwe uzagukiza urubwa, niwe uzasenya za karande mu buzima bwawe, niwe uzavuguruza amagambo yose ku buzima bwawe. Yesu niwe wenyine n'umwisunga, niwe uzagukura agasuzuguro kakakuvaho. Yesu niwe karuhura. Uyu mwanya Yesu akuruhure. Reka nsoreze kuri iri jambo, ntabwo ushaka gutinda. Igitabo cya Daniel ibice 3, kasome mere ku murongo wa 26. Reka dusome. Hari ijambo rivuze ngo Nebukadinezari yigira ku muryango w'itanura ry'umuriro ugurumana, aravuga ati, yemwe ba Saduraka na Meshake na Abedenego, mwabagaragu b'Imana isumba byose mwe, nimusohoke muze hano. Nuko Saduraka na Meshake na Abedenego baherako bava mu muriro nishaka ndekiraho. Aba ni abagabo bizeye Imana, ibarwanirira no mu muriro. Icyo nkundira Imana, ndashaka kubwira ko Imana nuyizera nta kibazo na kimwe itazakuvanamo. Nicyo nshaka kukubwira. Ndashaka kuvuga ko niwizera Imana nta ntambara nimwe itazakuvanaho. Uyu mwami Nebukadinezari aje kureba abo bajugunye mu muriro, aje kureba abo bajugunyemo bazi yuko bahiye, babajugunyemo bazi ko barasha. Nk'uko umuntu akujugunya mu kibazo azi kuzapfa, mu gitondo agasanga amateka Imana yaguhinduriye. Hari igihe umuntu agufata akakujugunya mu kigeragezo, akakigutanamo akakigutamo, kavuga ati nkigutaye masha ndebe maze kuzahikura. Mu gitondo yajya kura agasanga uri murayaga. Umwami naza ati mwabagabo muri bazima, ati turi bazima. Havuga ati musohoke mu muriro. Reka nkubwire, wari uzi ko Imana ifite ubushobozi bwo kugusohora muri uwo muriro urimo ibigeragezo? Nicyo shaka kubwira. Wari uzi ko Imana wizeye ifite ubushobozi bwo gusohora muri uwo muriro w'ibigeragezo urimo? Abantu bo bazi ko utawusohokamo, ariko Imana wizeye yo ifite ubushobozi bwo kugusohora muri uwo muriro. Wowe nkurikiye, wari uzi ko Imana ifite ubushobozi bwo kugusohora muri uwo muriro urimo? Uwo muriro w'uburwayi, uwo muriro w'amadeni, uwo muriro w'intambara zitarangira ku buzima bwawe. Reka nkuhanurire muri iri teraniro, sohoka muri uwo muriro. Abagutayemo bazi ko utavamo, kuko bagutaye ahantu bazi ko nta muntu ucika umuriro. Ubundi umuriro nta muntu ugira, ariko Yesu iyo yaje umuriro ugira impuhwe. Inkuba ntabwo ntigira impuhwe, umuriro nawo nta mpuhwe. Hari igihe umuntu agutama ngo utaye ahantu nzi neza ko upfuye, umuntu akagutahana azi neza ko upfuye, agahita agenda agahita ati yapfuye. Ariko kuko Imana yakuvuzeho,
kuko Imana iri kumwe nawe. Yajya kuragasanga ntiwapfuye. Sohoka muri uwo muriro nshuti nkurikiye. Urankurikiye, hari umuriro ukuriho. Hari umuriro w'ibigeragezo ukuriho. Hari umuriro w'uburwayi ukuriho. Hari umuriro w'amagambo ukuriho. Hari umuriro w'iminsi mibi. Humura, Yesu aje kugusohora muri uwo muriro. Nguzana ubutumwa ngo Yesu niwe karuhura, niwe ubasha kugusohora muri uwo muriro. Wowe urabona ko utawuvamo. Wowe urabona ko nta cyerekezo. Wowe urabona ko nta gaciro. Ariko nguzaniye ubutumwa ko Yesu afite ubushobozi bwo kugusohora muri uwo muriro. Ngiye kugusengera. Yesu afite ubushobozi bwo kugusohora muri uwo muriro. Pekos ene mondre fai. Yesu afite ubushobozi bwo kugusohora muri ubwo butayu. Kristo niwe wakurindiye muri ibyo bigeragezo, ni nawe ugiye kubigusohoramo. Ababigutayemo ntabwo bazigira abona wacumbye umwotsi. Ababajugunye mu itanura ry'umuriro ntibigeze babona n'ubwego ku maboko bwahiye. Niko nawe bakujugunye muri uriya muriro batazigera babona n'ubwego ku maboko yawe bwahiye. Imana irinda izakurindiramo kandi igusohore muri uwo muriro uvemo utacumbye umwotsi. Ndaguhanuriye, sohoka muri uwo muriro mu izina rya Yesu. Nguzana ubutumwa ko biteguye kubona ko usebye, ariko ndumva umwuka w'Imana ngo ntabwo uzaseba. Ugiye gusohoka mu muriro uri muzima. Ntabwo izuba rikurengeyeho. Urihebye, ufite agahinda, ufite umubabaro. Urabona ko baravuze ngo ibasha kudukiza, nayo itadukiza ntidushobora. Muri make bari bakiriye urupfu. Hari igihe umuntu yakira icyerekezo ahita avuga ati kino cyerekezo nzagituramo nyigumemo ngisaziremo, nikizamvaho na data ntiyakimvanaho, na tate ntiyakimvanaho, nako ntiyakimvanaho. Ugahita uvuga ati iki ngiki cyo nzabana nacyo. Hari umuntu wigeze ajya kwivuza kanseri y'ibihaha mu Buhinde, baramubwira ngo genda uryame wicare utegereze urupfu. Aragenda avuga ati bambwiye ko izanyica kanseri. Turi gusenga Imana ngo iyananiye abaganga nyishize w'iherezo. Imana iramukiza, uyu munsi ari mu kazi. Hari undi muntu ugeze agira pararize, fata amaguru n'igihande cyose, barambwira ngo ni ubumuga uzabana igihe cyose. Ariko Kristo we, nanjye aka kaguru ufite akangaka, aka kaguru mubona akangaka ndi gukomaho, aka kaguru barambwiye ngo ntabwo nzongera kujya n'amaguru ngo byemere kubera gisida nari nakoze, uzabyina n'imbago, ariko ndajya n'amaguru. Hari ikigeragezo umuntu ujyamo gisunutswe ndetse n'abakuzi. Hari ikigeragezo ushaka kukuzaho ugahita ati kino cyo ndacyakiriye. Baravuze ngo ibasha kudukiza, nayo itadukiza. Bari bacyakiriye, ariko ibyo wakiriye nijya nkubwiye ko Yesu atabyakiriye. Ayo majwi ntabwo Yesu yakiriye. Uwo muntu ntiyawakiriye. Ayo madeni ntiyayakiriye. Ubwo burwayi ntiyabwakiriye. Aje ngo sohoka muri umuriro. Yesu agusohore mu muriro. Nijya ngusengera, ntiwemere ko Satani kubwira ngo urapfuye. Ntabwo upfuye, hariho ibyiringiro ko Imana yakora igitangaza. Icyangombwa ni ukuba ubasha gukiranukira Imana. Mu bigeragezo byose ucamo ubashe gukiranukira Imana. Mu ntambaro ucamo ubashe gukiranukira Imana. Mu makuba yose uhura nayo ubashe gukiranukira Imana. Nimba udakijijwe, ugambiye neza gukizwa mu izina rya Yesu. Nukizwa neza, Imana izagusohora mu kigeragezo kimeze nk'umuriro kiri ku buzima bwawe. Nimba udukurikiye uri mu mujyi wa Kigali, wadusanga aho dukora umurimo w'Imana hano kuri Shere. Nimba udukurikiye uri mu mahanga, ukomeze kudukurikira kuri channel yacu, YouTube yacu yitwa Gusenga Rwa. Reka dusenga Imana. Nshuti, nzi neza ko Imana igukunda, kubera ko ugihumeka ntabwo ari ko gutuje umwuka, ni Imana igubeshejeho. Ikubeshejeho iravuze ngo sohoka muri uwo muriro bari bagushizemo. Data, mu izina rya Yesu Kristo, uri Imana y'ububasha, uri Imana ikomeye, uri Imana ifite imbaraga, uri Imana ifite ubushobozi. Ngushimiye abantu hagakiza, kandi ngushimiye abantu sohoye mu muriro. Umuriro uwo ari wo wese, umuriro wari wose wari ku muntu, uwo musohoremo kandi amateka ahinduke. Nirukanye imbaraga mbi zose
imigambi yose y'ikuzimu ikurweho, amateka ahinduke kuri wo. Ngushimiye kuri Imana ibikoze. Ufashe umubyeyi, ufashe umugabo, ufashe umusore, umuntu wese udukurikiye, umuruhure umutima kandi umusohore mu itanura ry'umuriro, avemo nta n'umwotsi umutsumbaho. Urakoze nkamwe kubikoze mu izina rya Kristo Nazareti, amen. Imana ibahe umugisha. Ijambo ry'Imana hagaruka. Bye bye.